batatu bigize ubutagatifu bagendere aka gasozi kino barashaka umugeni ndatangaye Usi bikorwa byabo ni sakirirega ni nk'abasazi n'ababyirutse bafite umuriro ayikabana kutishanga Muvuna mutoni Gatifu bagendere aka gasozi kino barashaka umugeni ndatangaye Muvuna uba muze cyane ndebe cyo byuki habaye sangaye sayo se twaje ariko kamubaze muvuna ngiye nkwibariza akantu gato ubwo uzashobora urugo rwawe koko narushora sita bazo kwishobora ubwo ubyo kamasa dore ko gese niba kamaze iki kamaze uravuga gusa ko gese ibujije gazangaye no se iyi bijene yatumye ubyuka amasa no night ndayitekereza buri joro utekereza iki ha utekereza ngo njye umva ndiko nkoze ibintu nkibi gakira fata aho kabisa reka mubwire kabisa uzuko mu tipe twemere gukora decoration uzuko ya ntengushye mbikubwira ko kufite ubujiji bwinshi ntuzi no gutekereza ubujiji bwese yambwiye maze mwishyura imbere ari amafaranga bari gutwerera byizo yabona wowe noze abuze iki abuze inkwererana inkwererana ibyo tubyihorere ibyo bindekere wowe ibyo byose bindekere windekere bindekere aho gumva nkubwira igitekerezo natekereje kandi cyiza kinyamibwo nani maneza urabona ugiye gushaka umugore kandi urabizi yuko umugore buzambona rimwe na rimwe ntabwo ari buri gihe none kugira ngo bigende neza binaryohe mbwira ngo ngo iki mbaza ngo umuvuno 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 rero utambwira rero kagire ngo ndakubwire ibyo natekereje nagira ngo dusezere ku byabya na byose byabyuki kuko hano ugiye kujya rimwe mu mwese nimwe mu kwezi rimwe mu cyumweru kuva mu bwiyo ngena muri ibyo bintu biza kugira ariko urezi muri muzima uratekereza uzukuri kigoryi ya wakwise muvuna kuko ntiharebye kure tugomba gutegura ikirori abana bakaza tukabanyinyira tukabakubita tukabavuruguta tukabamanura hejuru mpaka hejuru wumva tugiye dusezeye mwana muniganje ntubizi ko mwemerase umva wowe ugira igitege cy'ubwenge dusezera abana tubarye ahubwo mbwira wowe nkora ku rusinga sha none kandi ugiye kubimbwa ufite amafaranga nakubwiye ati wowe bindekere bindekere njye ndabizi ndakora ahubwo uvuga urabyemetse nakubyemeye gahunda nicyo nkubwira ati uri mbwa sha umva tugomba kubasezera mpaka swa mugani uziko ngiye kuzana njya indyo imwe umva ibitoki bya buri munsi bimwe udahindura uyu munsi ubu wa nyuma fata abana tujya kwa musore wa layi umva
Ako mba mwere ikini kulichia. Aha. Wa magara Anita? Aya. Tu mwere. Ha magara. Fiyete? Eh. Ura mwara tupika. Nono uri ya nuje kuduwa mapu yose y'abana bose mbwira aho gushaka ushaka ba mbwira wowe ushaka ibyo kiringana gute ushaka imodoka ushaka iki kwasteri hamagara aha akade gatekereza umva nkubwire amafaranga agomba kugura impeta y'umugore wawe uranyumva bese nzamwamije papuro ah umva kandi nje mfite impeta y'umugore nzayiguhereza No isumugore ntoki za isumugore n'umwanje ziyangana. Tuzayihonda tuyagure bana. Ah nimba ariko umva icyo shaka. Ndashaka ngo ayo mafaranga yatu yaguremo iminyinyiro kumva. Abana bazi tubanyinyire. Tunyinyirane kumva tukumire tunyinyirane. Yampaye. Ibi ni byose. Abari sawa. Kandi ubuke ibi byo byanyuma. Aho gumba kugire. Reka ntegure papa. Usibi korgo byabo ni sakirire go ni nk'abasazi n'ababyirutse bafite umuriro ayikabana kutishanga Okay, ah, the murakoze cyane kwitabira kino kino cy'uyu munsi. Sibyo? Kandi karibu. Uyu munsi ni umunsi mwiza w'umuvandimwe wacu. Sibyo? Aha nkiraho rero ndagira ngo dufatanye akantu gatoya. Murabizi ko iyo twagiye mu birori, twagiye kuryoshya, hari ikintu kitubangamira, amatelefone. Mwamfashije telefone tukazibika kure. Ayo nguko rero ni umunsi mwiza umuvandimwe tugomba kurya tugomba kunywa tukishima cyane no no tukakora icyo bita pari to bita iki icyo bita iki kaduhereze umubyeyi mukuru ijambo maze nawe agire icyo atukezaho ijambo ni ryawe ndeka ntegere hano tubaje kumvikana ngira ngo nkuko mubizi mwese ndabona muri urubyiruko uyu munsi n'umunsi twaje kugira ngo dufashe umuhungu wanjye
cyangwa umwana wabyurutse mureba muvuna. Mwese muramuzi ngo rero umuntu akamaje kuba umuntu mukuru. Afite igitekerezo cyo gushinga urugo murabizi kejo dufite ikiruri cyo kubakira umwungu wacu muvuna. Muvuna rero umwana wanjye. Njye nk'umusaza w'intararibonye rwose. Niyo mpamvu nashaka kugira ngo ngire ngo impanuro nguha umubyeyi. Urabona kubaka urugo rw'iki gihe. Cyambere cyo bisaba kwihangana mwana wanjye. Uri kunyumva? Bisaba kwihangana, bisaba kwita ku mugore wawe, kutamukubita dore leta y'iki gihe nta bintu byo kubita umugore bikibaho. Kera umugore yaravugaga agira gutya abaza niko mukubita akanyafu. Ubu ntibikibaho rwose. Umugore afite uburenganzira mu rugo bungana n'ubw'umugabo. Nako n'uguzanya n'uburinganire. Uzagerageze kuringana n'umugore wawe. Ariko ntibizatume akusuzugura cyangwa kumenyere. Muvune n'umwana wanjye. Kera ngo urabizi ngo z'iki gihe. Kubaka urugo ni ukwihangana n'uguyango. Kujikaza. Ukwihangana. Ntabwo umugore mugijya gikubitwa. Si nka. Ntabwo ugomba kumwicisha inzara. Mwicisha inzara azajya gushaka ibyo kurya hano. Ikindi. Mugore uramwambika agasa neza. Ni njye umareka yako. Ni we umareka wawe. Uri kunyumva mwana? Umwana ukamufata neza ukamuha keya niba avuye ku kazi nkangurya avuye ku kazi wenda asigaye mu rugo cyangwa se watashye imbere ye ukamwakira ukamwishimira my love welcome my darling my heart mutima wawe unadundadunda unadundadunda urabona kwamba umugore akavuga ati cyakweri kabisa umugabo wanjye arankunda mbese wenda ntabwo n'urugero kuko ntabwo ari ibintu ngenda umusaza. So n'amugoro wanjye mari gatatu tubona imyaka 20 rwose. Impamvu y'isi ni iyi. Ni ukumufata ukamuha keya, position yo kumufatamo, uburyo umwakira, uburyo umuha ikaze mu rugo rwawe, umugore akavuga ati nta kibagami. Wowe uri king, nawe akaba queen. Umwami rero agira urya kintu umwamikazi. Reka nguhe nk'urugero wenda, hano hari abakobwa benshi b'urubyiruko, reka nkumufashe kugira ngo nk'umusaza nkwere ku buryo uzaza wakira umugore akiva mu kazi, kwanza wowe uweza n'agasakoshi kawe nkwereke nereke umuntu wanjye kitoto welcome my darling welcome karibuni sana wow shiri karibuni nosanje kudusebya rwose wini muzuri kweli malikia wangu uri mwiza ngwino ture mu gituza cyanjye. Hauna gutere ntabwo zanjye wicara gatuza. Gatuza. Uri kumva? Eh, mugore mwiza. Urasana bikesha. Uri murabibona? Urasana bikesha rwose. Ngaho mpaka bizi mwana wanjye. Shiri. Oya tubimwe. Yangu. Nile kuna sikia kizunguzungu. Bumvise iri kugenda. Bumva maraika. Malikia wangu nakupenda shiri wangu. Nakupenda sana. Nakupenda. I love you so much. No problem, my darling. Niyo mpamubwire mwana wanjye. Naho si, ugomba kumenya ko umugore ngubu ugomba kumwemeza, wumva? Umugore ntazifuze. Ngo nabo n'umugabo ngubu bogara nguje muhanda, kava ngo cyarakiye. Kubera iki? Urazira mu cyano gato sinzira ndugo yangu. Munasinzira. Niko kabi. Ninama. Umugore akigira muri muhibye. Yavuye iwabo. Ntabwo yaje gushaka ibigori wawe kuba bararyaga ariko narara vizuri yaryamaga neza yaryaga neza yabyukiraga mu gitanda cyiza iwabo bakamuha buri kimwe cyose yaje yo gushaka iki ibyamunaniye umugore akigera mu buriri muhibye mufurayise nk'imbarwa pigya urajye ubita agacabari mu muco nyarwanda simurabiziwa murabizi mwese simubizi agacabari mushyire hano ku bitsinsino nikarishe ivi piga mayi peti yawe kubita amazi amaremo ku buryo kabisa umugore usiga gushaka byose n'umuntu akiri ibyo kujegereka cyangwa yigira gutya yibunzabunza gutya kubita k'inyuma ku buryo umugore azavuga ati kabisa muri mume uyu ni umugabo najya n'urya akajya ku ruhande kwa nkwe bamwe baza n'utugambo umushari wangu w'ikinkwa umugore avuga ati soboto soboto kwa mu wangu bana wivi nopiga kabisa nopiga ku buryo avuga ati kabisa naho nzajya urumva umwana wanjye ntuzasebye rero kwanza kugira ngo mbone ko uzingatiya ku byo nkubwira rukuri si mama kwanza haguruka
Toto kwanza mwana mwiza rwaguruka cyane. Ngwino. Ngwino hano muhagare hano. Muhagare hano. Sha mufuna tabo mwana wanjye. Urora urubyiruko ruri hano. Turuka tumugira inama ku nazuba kurugo. Cyane rwose. He turu mu rata jamujabuka. Akagenda. Se byo abashiki batasebise. Ngwanje rero imwana. Kwanza Munishi nyereka buryo wa mpobera neza. Uratangiye. Meze nk'umubaje. Ubusi n'ibyo nakwika. Se wa mugari wa twabaze ko harimo. Ibi bintu urabyemera? Ntabwo byemera njye rwose. Urabyemera. Urasigaze. Nibyo giye kugisekera umugore kugishaho urushinja. Shobora kugaragara ko mufite amasomo. Si mubona mwesera? Afite amasomo. Sasa rero. Kugira ngo mbone kwasiga. Wende ushobora kufite amasomo biragaragara. Mugendana n'inzu n'ucyo no pare ngwino urazuma igisubizo n'azaba zerekane ko pare igihe cyose atazaba hari bora kibazo no muze baza batubwira sibyo nimba tuturaje yego nimba uko umuhungu wacu nera kuza batubwira neza yego mfitana cyane reka mbe nicaye hari ya n'uze tureye ko numeze uvuna mutoni. Kitazo bwo kufita ku gato ndashaka gutangirira hejuru nyine ubuzima bwanjye sibyo agashoboka kutasi gutya ubora wakigoryi ba magi kuma yoko ndibwira se bombe bamasa beba abajya n'ibyo cyane ataye cyane bajeruka eh ni merja eh sibyo mugaba abyuka masa koko eh uri eh ni uri ngoko uri mbata uri hene uri iki muri byo byombi yesa oh ari sambaye funga nya gufungwa n'inyuza okay ready. Okay. Non, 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 Action. Bebe, nzi yuko wikora na myaka y'ubukure mfite.